chacho kitangira kuba na mahoro kugira ngo tucubake guhera mu minembwe kugeza mu rurambo bantu nababwira iki ubu ni bibanze abandi ko barabisaurana kandi ko biragura urusenda mugiye benshi bahuze mugurira mu mahanga narabibabwiye amahanga arahanda muhaguruka tujye kubaka iwacu nitutawubake ndahuza ahatwubakira hamagara uyu muntu witwa Rugazura Benjamin ni umwe mu bashobora kukurebera ikibanza ahantu heza wifuza cyane nimero ya telefone ni 243 81 3 2 8 9 cyangwa hanze y'igihugu wahamagara 3 2 5 2 0 1 2 9 muve za Kayore na za Nyamata tugende twubake Minembwe na za Rurambo hose je ndagiye muzonsangayo muraho neza abakunzi bacu ba radio na televiziyo yacu umurage kuko mubimenyereye duhora tubagezaho amakuru meza y'imurenge ndetse tukabagezaho n'ibiganiro bitandukanye uyu munsi rero tubafitiye umutumirwa wacu abenshi bahora bamwumva amazina ariko bataramumenya uwo ari we ndetse bataramenya n'amateka yimbitse kuri we ariko reka noneho tumubazanire kuri radio na televiziyo umurage hanyuma muze gutegera amazina yiwe ndetse tubwireho n'amateka yiwe mbere uyu mutumirwa tutabatindiye reka tumuhe mwiriwe mwiriwe muzehe mwiriwe nyuma yabwo abakunzi abadukurikiye barifuza kumenya amazina yawe bakifuza no kumenya uwo uri we ndetse niba wakwibuka n'imyaka wowe ufite kuri none wayitubwira imirimo mwagiye mukora kera mwayitubwira kuri radio na televiziyo umurage abadukurikiye bifuje kumenya ikiganiro cyawe ndetse no kumenya amateka yawe mwatagira mutubwira amazina yanyu nuko ndashimiye kuko mugize icyo mubaza kurya nyine burya kubaza bitera kumenya kuko njewe nitwa Munyakazi iryo zina ababyeyi banise izina ryo mu batizo nitwa Sefaniya izina ry'umwuka wera narihawe no kuva ngo ni izina ryitwa Baranaba iryo zina nagerageze nko gusiguza mbaza impamvu y'igituma ari kuva ngo iryo zina ryitwa n'umwuka wera uwari mbwira akarambwira ngo igituma mfise Baranaba nubwo wari usanzwe ufite ayandi mazina yawe ariko narikwise ariko kuva ngo ni impamvu zitwa ngo ni Muhoza ndabaza ngo ese impamvu ni iki gituma unita Muhoza ese imana nayibwira uko wafushije kugira ngo nitwe Muhoza aravuga ngo impamvu yabyo ni ukuvuga ngo iryo zina rya Muhoza warisobanura mu magambo menshi ni ukuvuga ngo Muhoza ni ukuvuga ngo ni ukuzagutuma aho utari wowe ubwawe utashoboraga kuhagera icya kabiri Muhoza ni ukubwira ngo uzampumuriza kuri byinshi byerekana kuvuga ngo aho nzagutuma hose niho hazaba hakomeye cyangwa se horoheje niyo mpamvu nashatse kubwira ngo nkwite izina rya Baranaba iryo zina rya Baranaba sikuje ku bantu benshi babivugamo nk'amagambo agera nko kuri arindwi kuvuga ngo impamvu ya Muhoza ni ukuvuga ngo rimwe ni ukuvuga ngo ni Muhoza nyine icya kabiri ni ukuvuga ngo ni ukuzavuga amagambo menshi icya kabiri ni ukuvuga ngo iryo zina rya Muhoza turisobanuyemo nagaragaza ko kuvuga ngo nzozana igitabo cya Matendo ni ukuvuga ngo nagaragaza ko kubaza ba reperezanda iryo zina rya Baranaba babisobanuyemo amagambo menshi ariko nsanga ari kuvuga ngo ibyo kuri iryo zina rya Muhoza rifite akamaro kugira ngo ryitwe aho nafashwe muri 59 maze gufatwa twari dufite umuyobozi wacu witwaga Rupembwe Yunusi atuyobora tubwira ati yeme bantu tugira amasengesho yo gusabira ubwoko bwacu hari hamaze gusambuka igiko cyitwa i Rwanda tugerageza kuza gusenga ariko kugira ngo gusenga kwacu nibwo nafashwe n'umwuka wera umwuka wera umaze kumfata hakaba abantu twakoranaga nabo umuntu witwa Buhoko bakagura umwoya aho amaze gufatwa bafatwa wari umunsi w'iposho muri 61 noneho arambwira bati ni ukuvuga ngo twagiye kuza gusenga ariko mu kujya gusenga kwacu imana iratubwira ngo wowe ugiye gufatwa n'umwuka wera ndavuga ngo kuva mvuse sinabona uwo mwuka wera ariko kuko ariko ngo ari ubushake bw'imana ni ukuvuga ngo ndumva nanjye bikeneye kuko ngumva ni umwuka wera habaye mu mugoroba w'inkinga turagenda ngo reka tujye mu gitaramo
cy'uwo munsi noneho tugiye muri icyo gitaramo ni ukuvuga ngo nuko baravuga ati twarasenze ejo ariko ijwi ryatubwira ngo wakire umwaka wera aravuga ati noneho ga mwanze mwikiranure turi kiranure uko umuntu yari ari tumaze kwirega ni ukuvuga ngo nuko twinjira muri cya cyumba cy'abasengesho ijambo navuze gusa navuze rimwe sinavuze amagambo abiri naravuze ngo mana uzi kuko icyo nzakenera nanjye ni umwuka wera kuva kuri uwo munsi ni ukuvuga ngo maze gusenga gutyo naho naherukira iryo jambo naherutse gusa naba numva kuko umwuka unzamo sinigeze menya ubwenge ntangira guhonda amavi hasi ntangira kuvuga ku rurimi ntazi barabaza kuza kubyutsa umusaza witwa Kagurumoya baravuga bati ngwino urebe icyo umunyakazi yabonye ni ukuvuga ngo nuko ahandi siko turabona kuko yenda byabaye nk'ibisazi noneho amaze kuzaga ngo abwiraho aranezerwa cyane aransengera ngo amare kunsengera ni ukuvuga ngo nuko ubwo nsa n'uturiye kuri wa mwuka wari wambayemo ariko si aho byagarukiye ntangira kuza nsenga igitondo n'ikigoroba ahandi nkaba ubusa ntariye ariko ibyo byose no kubona nkabona ibintu byinshi ariko mu mutwe nkibwira ko uko rwango ari ibisazi byambayemo habayemo igihe cya pasaka cy'uwo mwaka haza abagore babiri bavuye ibubembe umugore umwe yiswa Sara Nyiramababa nyina wa pasiteri Mugebanye umugabo umwe w'abanyabyinshi haza ubundi umugore w'abasita Mukangiriyoni Ntajandagira nawe avuka mu banyabyinshi kwa baraza rukapiteni b'abakavu noneho baraza bati twebwe tuvuye iwacu ibubembe ariko twabwiwe n'Imana ngo tuze tuye gusa gusengera umuntu witwa Munyakazi ari kubona amagambo akanyisa y'ibisazi ariko ni ukuvuga ngo nuko ikizoza ubona uzahamagara pasiteri rupeye muri mubwire nayo uhera umuganwa ni ukuvuga ngo nuko n'Imana yadutumye ngo tuze tuye kugusengera ukundi usobanuke uzavuga ibyo Imana yavuze kuva kuri uwo munsi ni ukuvuga ngo nuko bamaze kumusengera amagambo arafunguka ntangira kudasenga ni ukuvuga ngo nuko ikibonetse cyose nkaza nkababwira bagatangira bakabyandika reka mbabwire ko iby'Imana atagiye gukora ngo iwacu irokoke tukiri aho ngaho muzehe turi kumwe nawe mu kiganiro abadukurikiye bari bifuza kumenya amazina yawe ndetse n'amateka uvuye kubivuga wavuze ko Imana yabahamagaye hanyuma icyo gihe wahamagawe wari ufite nk'imyaka ingahe mwabonaga ibintu ibyo byazaga wabibonaga gute nafashwe ga n'umwuka hari muri 61 ariko kubonaga je navutse muri 41 kandi ubona ko kuko abantu bamaze kuba umusore ariko gushaka n'indarashaka n'indarashaka noneho kuva umwuka umaze kumbagamo ni ukuvuga ngo nuko reka mbabwire ko ibyatangiye gukoreka kuri icyo gihe ni ukuvuga ngo icyo gihe habaye mu kwezi kwa gatatu muri uwo mwaka turasenga dusenze Imana iratubwira ngo icyaba igitangaza cya mbere cy'urukumbi iravuga ngo ni ukuvuga ngo nimuzimye amatara mbereke umucyo w'Imana uva kuri uwo munsi si amakuru nari mbibereye noneho akajwi kabwira umwana w'umukobwa kabwira umwana w'umukobwa avuga ati buhoko bwira abanyu bungeri bakubite mu mashyi ni ukuvuga ngo ni ukuvuga ngo abantu bose bafuka muri mekanisi kuvuga ngo bose bicare barebe za nkingi z'umuntu mutse kwira gutya tubona haza inkingi zitatu za nkingi zitatu ziraka isaha yose ariko muri wa mwanya kuko ari kuvuga ngo ibitangaza Imana yari yashaka kubwira ngo ikore ni ukuvuga ngo nuko babwira abantu bose barunamuka bava ku mavi barareba za nkingi zaza ari inkingi zitatu zifata umwanya w'isaha yose nzima akajwi kandi karasubira kaza kavugira muri wa mwana w'umukobwa karavuga ngo mwebwe ubwanyu ni mukombwa amatara yanyu mutasigara mu kizima kuri wa mwanya ni ukuvuga ngo nuko dukonga amatara ariko itara rikaza ryaka risa no kurya kw'agashirira kuko izo zari inkingi zera haba niba atanga isindano hasi warayitoraga ni ukuvuga ngo ibyo birarangira hashize mu minsi ijwi rirasubira riraza riravuga ngo wa munsi ijwi ryazaga umuntu witwa Sara Nyiramababa yaragasenga avuga ngo mana yanjye wa munsi biyeretse abandi ariko njyewe nasigaje umwera kuko njyewe ntabonye uwo mucyo noneho hakaba haza abantu b'ababembe babiri abo bantu b'ababembe bavuye mu mikenge baraza bati twatumwe n'Imana ariko kuko twatumwe n'Imana ngo ni ukuvuga ngo tugende tuze noneho ijwi riraza riravuga ngo yaya
tumigeze butumwa n'Imana turaho wa mwana w'umubembe amagambo yawe naye wowe uri kwitwa naka wabeshe ngo izina ryawe niri ukunde baguheza urwandiko rwo kuzakwigisha ariko wabeshe nawe kanaka wabeshe ngo uze kuzakuvuga ijambo ry'Imana ariko genda subira iwanyu mikenge wasize utego yinki mu mutego w'abandi no kuba ngo siga isigira nyoko none genda no kuba ngo urasanga nyoko yari kuboko kwa iyo ngema wamushika kindi gice cyose ugishire nyiri nkima ariko kuko ari kuba ngo ijambo ry'Imana nawe uhumure murebe izo nkinge kandi nze kuza kwishyura mwene wa Sara kuko yaracyara asaba kuvuga ngo Mana uniyereke kuva kuri uwo mwanya abana b'abembe bakazabwira icyo bakikubisa hasi bakavuga bati tubonye ibyo tutarabona kuva uwo munsi kandi birasa bakiba nk'igitangaza aho ngaho irukombe ni ukuvuga ngo nuko icyo siki si amakuru ni ibintu niboneye nanje maso kandi ni ukuvuga ngo nuko n'abahamya baracyariho n'ababaho ko baracyahagaze ni abantu batarangije urugenzi rwabo turacyahaye dukorana nabo ni ukuvuga ngo icyo turabibona bimaze kugira saho byagarukiye bukeye mukabaho ko abyara umwana ufite ibikomere bitatu igikomere kimwe kikaba ku gikonjo ikindi kikaba mu nkokora ikindi kikaba ku gitugu noneho ijwi riratubwira ngo ni ukuvuga ngo nuko ngiye kubashakira umuti wo kuzovura abantu bifata umukobwa witwa Nyiramumata umukobwa yarubeyerengeje oreda bifata umukecuru witwa Nyiramutenge yari mushenge uvukana na data bifata umugabo witwa Siramabondo n'umuntu akagura umwe biravuga ngo mugende mu kidasi murashyira amasange hihoko ry'ikibira muri ya hoko ry'ikibira mugende mu fome uruzi rwa barafoma mu nzuzi zitanu muzi zishopfa rimwe ndashaka kugira ngo mbereke umuti wo kuzavura biriya bikomere by'uriya mwana ubwo ba bantu barakiye ngo bamare gushika babanza kuba n'inzuzi zine urwa gatanu baricara hasi baravuga ngo se Mana kuba turange inzuzi zitanu none tukaba tubonye zine turagaruka gutyo ijwi riravuga ngo yayi ni mumanuke hepfo yanyu ubwo bahaze bagenda mu kibira ikibira batararuha bagendamo uwo mukecuru wa mushenge yari ikimuka baragenda ngo bamare gushika aho hantu ni ukuba ngo uruzi baratora narwo bozoza rya shopa baraza ngo amare gushika ati none icyo tubahaye ni ni ukuba ngo nuko uyu mukobwa ntarashakwa ari ufata iryo shopa wowe munyakazi na Siramabondo ari mwe musengera yo ni uko turasenga natwe tuzaze dusenga tutazi bihabikoreka kuko bwari ubushake bw'Imana turasenga ngo tumare gusenga ariko byamara bivuga ngo iryo shopa ntiyagira umuntu urikoramo rimwe mpaka ukuye wa mwana mukobwa gusa none ngo amare gusika turi muri tereke yari yakomeza mwicare hano urugenzi rw'isaha yose turicara y'amazi yamatukura asa na divayi isa n'amaraso biravuga ngo nuko nubwo mugiye kuza kuga ni ukuvuga ngo ni mwebwe si mwe mfuru y'umwana nibwo nimujye ku ibereshi muze kuzana umuntu witwa foma manasi yari umuhungu wa kike mugiye ni mumuzana ni ukuvuga ngo nuko nimugiye mu muryango muririmba indirimbo namara kuririmba indirimbo ni ukuvuga ngo nuko musenge mwinjire ni ukuvuga ngo nuko y'amazi kuko ry'amazi yatukuye iyo wadakoza mu kibabi kiwa ashyira kuri cyangwa isabi cy'abamwana biravuga ngo nawe buhoko umenye kuko uyu mwana ari Imana ihaye ishaka kumuvura nusubira inyuma uyu mwana azamugara kandi udasubira inyuma ni ukuvuga ngo uhumure ukubahe ikomere umwana azakira neza kandi azagenda neza urabizi nk'abantu b'abanyamubiri isakwenze intege nkeya umwana ni ikimuga n'ubu aracyari ntiyapfuye ni ukuvuga ngo nuko ariko byakomere birumva tukabona kubwo ibitangaza by'urukombe ni byinshi ntitwobivuga ngo birangirire kuri telefone y'umunsi ibyo twarabibonye ni ibintu bitari byo gukeka kuko amagambo y'urukombe ni ukuvuga ngo nuko abarwanye kuva mu mwanya hakaba undi mugabo witwa Ndereya Rugondo nawe yari umugabo umwe w'abanyabyinshi nawe abyimba ku kuguru ngo bice byamaye bivuga ngo ntakundi wowe munyakazi na Mabondo mugende mu musengere ni ukuvuga ngo nukurake uwo mugabo turasengera bari barashatse uburyo bwose barosa birananirana ariko kuba kumusengera turamusengera kwa kuguru kwa abakoratorika ni ukuvuga ngo nuko ibyo urukombe byo ntitwo bivuga ni amagambo arenze kuko icyo gihe umusaza data wacu runamura aruhagenda abwira abandi aravuga ngo bankure mu rubunga sinkabikirira hamwe n'abandi ati kuko barimo kubona iminsi myinshi ntarimo kurya ese bazaza bazana ibyo kurya babitereke aho ngaho gusa kuko iminsi myinshi narabwirirwaga nkaburara ariko bitewe no kuvuga ngo nukora ibintu byari byaramamaye mu byinshi ukabona ko ubwo amagambo y'urukombe ni nk'ayo ngayo
turi mu kiganiro na radio Murage abakunzi bacu dukomeje kubabwira ikiganiro turimo ni ikiganiro cy'ibitangaza Imana yagikoresha aba basaza bakera muri kumva ari gutanga ibimenyetso byinshi Imana yagibereka kubwo kumenya neza ukuri k'ubuhanuzi niyo mpamvu twakeneye kuganira ngo tumenye neza iki Imana yagibakoresha muri iyo minsi nanone umusaza wacu Sefania Munyakazi wiswe izina rya Baranaba kubw'ubuhanuzi kubw'impano y'Imana yari ishaka kuzamo nanone turashaka gufite mu kiganiro na Radio Murage twifuza ko utubwira Imana yinganje sawa izi cy'Imana ryo musobanukirwe n'abasiguruza kugira ngo bagire icyo bamenye Imana si iby'amahimba kandi ndavuga ngo kuvuga ngo kuko ibintu biboneye kuryaga dusoma muri Yohana navuga ngo ubwo Yohana yavuze ngo ubwo Yesu yahindurwa mu ishusho yiwe twiboneye amagambo si amagambo yo kuvuga ngo y'amahimba ariko nuwo tuzobwira tukakwira kuko iki Imana yavuze ayo yavuze kuva cyage n'ubu ngo biracyahaye yakora kuko yakorera mu rushyishyi rw'abantu abantu basobanukirwe kumenya kuko hari iki Imana ivuga n'ubu irakora kuko yakoze kuva kera ariko kuko ubikora hari n'ibyagiye bikoreka turi inganji koko urugero inganji cyari kirere ni ukuvuga ngo kirimo ababembe n'abanyamurenge ariko kuko ari kuvuga ngo nanone Imana kugira ngo igire icyo yiyerekaho irababwira ngo ni ukuvuga ngo mugende muhagarare ku karango ako karango umugabo witwa Ndasonza n'umugabo w'abatura avuze ingonga ayivuze ingenzi zitatu namara kwivuza ahagaze ku karango kerekanye hana ababembe ni ukubabwira ngo ababembe bari bashize umugambi wo kuvuga ngo bahinduke abanyaburenge babamare ariko ku bushake bw'Imana Imana yavuga ngo mugende muhagarare kuri ako karango uwo mugabo avuze ingonga gatatu imigambi bari bafite irashira uwo mugabo arahaguruka aragenda ayivuze amaze kuyivuza ni ukuvuga ngo ababembe batese iyo yoba ari telegarama mudani yasigaye abanyamurenge ni ukuvuga ngo nuko ese niki basubiranamo batese tureke turebe uko bigenda kuko isaha y'Imana mu bice bw'itondo haziruka indege zibiri za ndege zamaze zizunguruka ya mihana ababembe bate twahumiwe iyo ni ukuvuga ngo n'ibyo kuri nyine ni ukuvuga ngo basigaye ibitelefoni nariko mara ubushake bw'Imana kuko Imana yari yavuze ngo muhumure ntakomeza aba hakaba umusozi bazaba bitabona umusozi w'abanyandarume noneho ababembe baravuga ati tugiye kuza kubarwanya rumenga hamagara abagabo ati yemwe takundiga ese turarinda ibyo abayumbe muhoze abagabo tutware amabunda twari dufite tugerageza kuza kwirwanaho niba Imana iturwanirira turwanire barahomboka ngo baze kuza kugera kuri uwo musozi utumura turaza abagabo bari bahari bamwe bakanyonika barundi abandi bandi bamwe bambaye ibirengeti bamare kugira batise turagira gute ni ukuvuga ngo nuko imana zose haza ababembe babiri baturutse inyuma baraza batese niki kiri hano rumega ati mugende mubwire abanyu babembe bazamuke turiteguye turi tayari nawe mugabo kanyoni yari yanyagira mu burengeti abwanditse ko bishasha byari bihari babembe bati kera icyacu igihugu cyatewe barahomboka baja muri wa muhana warimo yanamaye babembe wamare gushika bati twatewe twasanze imbunda zimwe zitwikiriye amahema naho kumbeni ibirengeti byanditswe nari isaha y'Imana kugira ngo Imana ibakorere ngo itangaze kuva ubwo ngubwo ni ukuvuga ngo bambabwira bashya basambuka ni ukuvuga ngo nuko irya Imana irashira twabatse bamahoro Imana idukoreye igitangaza ibyo biraba nicyo cyatumye muyita Imana y'inganje nicyo twavuga ngo icyo gikorwa cyose tukavuga ngo ni Imana y'inganje shaka bibi ikindi gitangaza cy'inganje igituma tuvuga ngo ni Imana y'inganje ni ukuvuga ngo nuko ababembe bose bagendera inama ababembe hari abapasiteri bagera kuri 25 baragenda bose binjira igihugu baravuga ngo bakunde bazatwishe twebwe tusigara abapasiteri batatu tusigara n'umuntu witwa Bunduki tusigara n'umuntu witwa Runezerwa tusigara n'umuntu witwa Bujanje abandi bapasiteri bose bari bamaze kubuzina bimaze kubwira turasenga Imana idusengera tubwira ngo ni ukuvuga ngo muhumure nzabarinda iyo hutuma tugira ihutuma yarimo abantu 50 iratubwira ngo igituma barinda murebe muharuriye imihana yanyu yose uko ingana nta muhana wanyu n'ubu uzoshe ariko imihana yose y'ababembe ibakikije ni ukuvuga ngo ngiye kubereka igitangaza hagiye kuza abantu bambaye ihuzu zisa n'igihoma k'inzoka kamufarashe ariko uwo munsi bazashika begamira imihana yo ku matafari niba bamara gushika kuri iyo mihana yo ku matafari ni ukuvuga ngo kubereka kuko ari Imana ibikoze umunsi wo kuhaguruka bava muri iyo mihana yabo yose izariduka ariko imihana yanyu yose izagumaho baraza ngo baze kuza kugira iyo mpamvu ngo ni ukuvuga ngo ntakundi ese mayi ni bande
bati bavuye Kinshasa bababwiye ngo nokuba ngo imihana y'abanyamurenge iri hejuru naho imihana y'ababembe yose iri hasi none mutuze kuzapfanga muri iyo mihana batwereka amanyamaye kuko byari ubushake bw'Imana bwo kugira ngo Imana yiyerekane kuva ku mihana yabo yose yose yamisha yose nta mihana n'umwe bigeze usigara mihana yose y'ababembe ya pasteri 25 bose baguyeyo hasigaye umupasteri umwe witwa Rameke Kibunga niwe wasigaye n'abandi bose bitwaga ba revera bacu babembe bose baguye ngiye twebwe abo nkari twaba tugumana nabo igitangaza ni iki iravuga ngo ngiye kubakura iriya gukurikirana nuko abana b'Isirayeli Imana yabayoboye namwe ngiye kubakora igitangaza hagiye kuza inyenyeri yiswe Nyakosti iyo nyenyeri yiswe Nyakosti izaturuka uruhande rw'itangarika muzayirebe nimubona iyo nyenyeri irabaye abagabo muzoshaka imigozi abagore banyu bashaka amafu nzongeye kuzakora korona muri kiriya gihugu turavuga ngo se uko ni gute kandi ntimuzosanwa n'umusirikare uvuye irurimba ntimuzosanwa n'umusirikare uvuye nani ikaremye kuba ngo n'abana banyu bazabajana turavuga ati se bizagenda gute ariko muzosanwa n'intwari zitatu z'ubwoko bwanyu ibyo tuko turabyandika kandi tugahamagara abandi bose tukabwira na shefu hagiye kuza kuba umwanya wabyo igiye kuza gushika ni ukuvuga ngo nuko ya nyenyeri ya Nyakosti iraboneka ntiboneke ntabigeze ribona muri twebwe twese mu buryo umugabo witwa Aaron Gatara araza arazinduka zino minembe ngo aza kugera ahantu yitwa Nyamurombwe ngo ahindukire abone ya nyenyeri ati igitangaza kirabaye ngiye abacu bagiye kuza kuvino njyewe n'izindi mu rugendo asubiyeyo aragiye ngo amare gushika araduhamagaye twebwe abibacu kwipima ejo mwese mubyuke murukerera murange turayibona ya nyenyeri inyenyeri yafashe urugenzi rw'ukwezi kose duhamagara abanyamizinga duhamagara abanyamirari duhamagara abaruguru mu ruhemba duhamagara abanyarugarama tuva nko mwese mumenye cya kimenyetso cyo ko dukura inganje kirashize abantu bose ya nyenyeri barayibona ukwezi ngo kudakoza gushira cyari ikintu kingana no kwikorera kitagira gusohoka ngo abantu ni haragawe ariko abagabo bakuru bakabonye kose ubwo yabonekaga wari kuvuga ngo umwanya w'intambara igoye navuga ngo nukuvuga ngo nuko mubike ibyo kurya nukuvuga ngo nuko ngiye kuzabakurira tutaravi iyo ngiyo nukuvuga ngo igitangaza kigaragaza ukuri kuko Imana ari Imana y'inganzo baravuga ngo nukuvuga ngo nuko hakaba inkazari zituye mu banyamurenge ari inkazari ababembe ababembe bakaba umyonga noneho ireti iravuga ngo nukuvuga ngo nsigende bagende baze kuzakuziswaka duhabwa isezerano yatubwira ngo nukuvuga ngo mugiye kuza gufasha umugabo w'imirundi miremire kandi nukuvuga ngo azaba ari umuntu ngo buke baraza baba bari kuza hasi baraza rurekeya baza kuza kurunguruka baramushore baramujyanye ngo baza kuza kubera kuruzi rwitwa Nyiranjoko barahamusinde baramusinde nukuvuga ngo nuko batakashu karabaye twama tugira ubutuma iyi nga ryose yayinga ngo rero kuza gushira haza abasirikare 140 baturutse mu nzira zi baraza kubaza kubera kuri rwa ruzi abantu baguye bararuzamukanye basanze umubembe yiswe Kameme noneho Kanyosha umugore wiwe akaba Kameme bageze barusha barabajyanye ese aya mavuta amufite n'izi faranga zavuye ati n'abanyamurenge ni ukuvuga ngo bazatugurishirize nkaba kaduze ejo abanyamurenge barikumwe na mayi kandi bari no muri leta basa tugende ese uzo twereka iyo nzu ati nzobere ku muntu bene naka n'uyu ni naka ni ukuvuga ngo nuko nibo bahara batugurishiriza inka baraza bakurikira igisheke baraza babarakira rusha barahurutse n'iwacu nabi ibyo byatubwiye ngo muhumure ngiye kubakora igitangaza kandi icyo gitangaza muzakibona baramushoreye ni ukuvuga ngo mu gitondo baraye kugipima umugabo witwa Matenga yabazimanye inka ni uko baraza bamusaba bati tugiye urwo rwa Rumenge niwe shefu wanyu ariko icyo tuzakora tuzagikora aho noneho Kanyosha nawe ashwerekanye n'abantu wadakoza kugera mu rukumba ahantu twavuga ngo ni umunsi yo kwanda kambere ni ukuvuga ngo wa mubembe wari ugiye kuza kwerekana yabaga yashaka ikubita hasaraho ashorewe n'abasirikari naho komanda yagiye imbere baramuhamagara bati ngo wa muntu arapfuye nimubwire umuntu mwinshi nyamaraba abasirikari ntako bahageze uyu muntu ndatse ntabe noneho baraza bararebye arebo uwo muntu apfa gutyo kandi hari ikirego cyo kuvuga ngo kitumare ibyo biraba turabibona mwaricaga mu kirambi mukavuga mutese ye nakashonja mata mu kirambi twahagereranya naho kwita muri salo ubu urugo rukomeye urugira mu kirambi
akamaruki kirambe kagaruraga abantu bavuga ngo bararegana tukurarekiye kuzobana natwe ikigogo cyo gushira ku mugaragaro kinyamakuru cacu ku minsi 20 z'ukwezi kwa 3 2021 azaba mu buryo bwa live kuri Mukirambi TV mukirambi.com. nanone turashaka kumenya isezerano Imana yababwiye muri kino gihugu Imana yaduhaye niki yaratubwiye ngo bakoye inganji uzahamagara n'abari muri vyura muri vyura twatwara bakwiye turi inganji babwira ngo yembi tumukaje muri vyura mpamvu yo kutaje muri vyura nzogenda mu ryo hego n'ama ariko mukora kwa masaya roka ariko umugabo witwa Sekidenge ubundi yiswa bukuru aba bagese tuzaruka mata uko tuzabatwaye hazanye toyaye kuruka kwimana si kimwe nuko abantu nuko abantu bazaruka ariko bitewe n'impamvu zo kuvuga ngo hazabaye amagumu ariko imana kuko imana ari imana iratubwira ngo igituma bakubiri ndababwira amagambo azakorekera muri kino gihugu cyane nuko kuvuga ngo niye kubashyira mu biro ariko abari bamwe biro bashyira mu gihugu sikari tuzi kuko ariko ngo mayimaye izo zikatugora gusa ariko kuko ariko ngo barabisaha y'imana yo kugira ngo natwe dushyire mu biro titwari tuzi ko ibiro bimeze iravuga ngo ni ukuvuga ngo cyakabiri icyubahiro cya ntegeke cyari ku nyenyeri iyo ku kimana nshyize hasi uzatangira kuvugana nawe n'umwana wanyu cya gatatu mushime imana kuko mubonye reperezanta igitaro mufure igitaro mufure mushime kuko mubonye reperezanta turavuga ngo si uwo reperezanta ni nawe gato kiriri iravuga ngo nuko abana banyu basoza n'indi ko ariko iyo community izoba yitiranwa n'iyanyu mwebwe kadasi ingashi twese twari kadasi cyangwa kadasi inzoba kadasi ni nyabaki nawe kumbe ni kadasi wumva ko ishaka saa y'imana bizatumara kuvuga ngo nuko niyo twofa none tworeka ishimana yo kuvuga kumaze gushikino iratubwira ngo ngiye kubahagurutsa izina umuhanuzi uzoba ari hagati ya za rwerera zombi turavuga ngo ese uwo muhanuzi ni iki bavuga ngo azaba ari umugabo muremure ikimenyetso kiri bazaba ari umuntu muremure kandi ufite umutwe munini kandi uwo muhanuzi azaza avugana n'inyoni avugane ni ukuvuga ngo n'inzuzi nuko turaza ngo tumare gushikino bati ngo urugari yafashwe baraza baza kuza kubitubwira tutaho arasata ati ni umuntu wirabura kandi afite umutwe munini tutaho ijambo ry'ibedasi yaratuye ahantu hitwa mu Rwondo ni hagati ya Tarbe kuri Nyama araza tumaze guhuruka imwe kugira ngo isaha y'Imana ishike ese yatumye tuvugana n'abayuda none ni umuyuda woroshye ahiriye ku ndege arapfuye turavuga ngo ese yatubwira ngo impamvu yatumye bigira gutya ni ukuvuga ngo amaraso yiwe n'ayanyu nzayafungira hamwe ku musozi umwe ayo ngayo niyo zaba nani itebo ry'ivuga butumwa rizasubira rikava mu minembwe rikagenda rikazakora kwigisha n'iriya bw'abayuda turavuga ngo niko nuko ngo bukegire amaze gupfakara araza babaca baramubwira ngo naza aza kuza kutubaza tubona bisingizi twaramuzanye n'amagaje baba bari gushika bati ngaha ntitubwirega amagambo niba aricyo mwaba mwarabonye ariko irawe nyine uramuzi noneho turamubwira ati noneho ko twatwarabwiwe n'ubu turakumubwira ngo tumare kumubwira aravuga ngo nuko ndanyuzwe ati mpamvu yaje nanjye ubwanjye nije wapfakanye zara n'abahungu banjye babiri umugabo wanjye yari kumwe n'uwundi muntu ufite ibyinyo by'umuringa ngo tushake mu bindi muri ibyo bintu dusanga ari ukuvuga ngo nuko imvubi y'aba mugabo iraboneka iyo baje irabona abana bararira baravuga ngo se nanjye ko imvubi ya data turagira gutya ndetse n'umushinguro hamwe n'abanyamurenge yarakabwira ngo ni umunyamurenge none ga niko imana yabishaka ni ukuvuga ngo nuko agenda abashinguro aho nyuma yabwo turacyakomeza ikiganiro nanone twashatse kumenya icyo imana yavuze izi ntambara imana yazivuze iki imana yavuze ko muzahura n'izi ntambara yo turayirwana kandi ntabwo twayibwiwe kuva kera biravuga ngo nakuba ngo hari igihe na burya abanyarwanda baje hano baraje baravuga ati ese ko bavuze ngo wowe iyi ntambara wari barayibonye kuva kera ese ni mahamagara rutamba utambaraza mama ariko uzi ati yari yaravuze ngo iyi ntambara ikaza kuza kuba hazabanze haze bisoko haze kanyabu ese baraje ntibaraje aho ese bari he n'uyo bagiye si simbaza ariko ni ukuvuga ngo nicyo cyari ikimenyetso cy'uko iyi ntambara yacu namwe ibaye aho none se bire gute ni ukuvuga ngo ubuhanya twageze ku buhanya kuko twari tuzi ngo turavukana turabana none twasubiranyemo muze tudafite twica tutavukana ataho hari amagambo tukubaza turakubaza kuvuga ngo se ese ko turaturwana amasunzu turamutsinda cyangwa taradusibye gutsinda ntabyo nzi ariko imana yambwiye ngo isaha yanjye yasize muratashe atese yabikubwiye ryari yabimbwiye ejo bundi musibone ejo inkoni yari afite kuko nari ngize iminsi ibiri aha yankubita yankoni biradushya ni ukuba ngo arayiterere yaba avuga ngo tuyahageze ubundi nani majoro wari hariya ku mupereye aravuga ngo uyu muntu ni umusirikare ushaka kumukubita
tumureke tumubaze amagambo yose neza none abati ngaho gatangira kutubwira nama ntangira amagambo gihe tutagiye gufata ndavuga mumbeze ku mwanya wa namavuga ngo no rapasikari n'ujanye ndagiye nanjye kwa shingi ndasigaye rusengerwa asabye n'usabaye barankanda n'ukuba ngo wari wafungiwe iki nababwiyaga amagambo yabo ni kusubira yo kwabo ariko ubwabo umwe ari koroneri ngo ni gatete baragamwita ngo ni gatete ariko abanyamanege bakamwita ngo ni gatoki yari yasesemo gatoki baravuga ngo twagize ubwo turiko turabona ko aya magambo twabashije umugabo tudakuza ngo akatuvuma tukazagwa mu nzira ngo bashike batashe munsi bagendaga kuko bankubise ku minsi 15 ni 16 ariko iyo guhaguruka mbona haje nkamirwa haje n'uyu muhungu wabasita wapfuye bisangana baraza batusije tuza kugusura naraga byaryamye kubera ko ba ikunzu ingo izagaranye ati noneho tuza kuza koko ese bari barafite amagambo nari ababwiye ngo nukuba ngo nukuba ngo iminsi yabo irashize naho ndi kuza kuza kuba ubundi mugabo witwa mutungwa ndagira ngo ari umuzi wabahetse nawe yari umuhanuzi arahamagara aravuga ngo nimo bana bakubise munyakazi isaha yabo yo kugengeza abishyize nk'ikimenyetso nicyo kimenyetso aho kugira nubwo mubona ngo abantu bari ko bararindagira ku mpamvu z'amakanisa icyo nshaka kugira ngo nubwo byo ngiki bivuga ariko imana ikunda ikanisa ryayo yari yaravuze ngo impa ku mpamvu za kadesi ndababwira ku minsi cumi n'ibiri mu kwezi kwa gatandatu muri 80 ndagenda ngiye kuza kureba umukecuru wa Simoni Seritereko twari kumwe n'amanyana yanjye yitwa Matayo Semishefu tumaze gushika ku kararo ka mutumisi kari kuba turagenda tudakuza gusenga ahandi turangiza kuri karungu reka dusenge imana turebe kuko tugiye kuza kureba uriya mubyeyi turebe kuko imana yo mutabara gake turagenda ngo tuzakuza gusenga iratubwira ngo gerera mubwire Seritereko ngo mubwire ngo isaha yawe yo gukora ibibwira irarangiye ugende ishitonge uzaza kuza kureba imfunzi zigiye gusigara mushobo agiye kuza gu ariko nubwo atapfa ni ukuba ngo Simoni Seritereko azagenda amenyeza mvuga ubwo hari mu kwezi kwa gatandatu ariko mushobo yapfuye mu kwezi k'umunani imana izi kuko imana izimenya ibyayo ni ukuba ngo niyo yarize ubuzima bwa mushobo ukamenya ngo Seritereko akwiriye kugenda akaza kwigisha izo mfunzi zitanu ndavuga ngo aho niba mwashatse kugira ngo tuganire iby'amasezerano y'imana nofa nanone ariko muze mumenya amasezerano y'imana ntazahinduka nofu bwanje ariko isezerano y'imana ntizarihinduka bibaye gukungo kasikadesi ga turagizanye nawe gatwara twarabwiye ngo bazagenda bagira ingenzi zitatu urugenzi rwa mbere bayibura urwa kabiri bayibura urwa gatatu bayizane ariko nubwo izayizane yewe mukayishyira urubanza bamara gushyira ino batuma kadezi epfo umukecuru yavuze ngo birimo ntirimo oya ndagenda jewe njyana n'abantu bacu cumi n'abatanu tumaze gushyika tushyikare turavuga ngo tuje hano gukorera kurya twavuga ngo tujye kuza gukorera isaha y'imana ishaka kuza ngo yirukane ubushake bwayo noneho tumare gushyika mariya matiri badaye jewe imana yarambwiye ngo kadezi ntiri mu buryo uwanjye ntakayubemo oya manisa ukuboko bamare kubaza ibibazo atoyanye mbwira neza niba ari cyo wabonye icyo nabonye nakibonye ariko iryo jambo avuze ntihari rimwe aho mushapashize ukuboko nani kari kubafata ukuboko hejuru ati iryo jambo ndaribashije mwana gatako ashyize ukuboko hejuru ati iryo jambo ndaribashije mushapa araho ngaho n'akashaka ati musohore abantu hagiye kumvaka ubwo baradusohore ngo badusohore twicaye mu mwembe wari imbere y'ikarita y'ikarere yewe ndarwaye igituma ndwaye iri jambo yavuze ijambo twakuye inganji tukaba tugeze hano none umunsi wa none ribaye ari ijambo ry'amafuti niba ari ugutwara njyewe nzapfa ni ukuvuga ngo nize gutya ndataha ngo tumare gutaha dushyize imuhira uwacu witwa Matayo agira ubukwe bw'umuhungu noneho uwo twari duteranije inka aravuga ngo reka inka dushyure urya amanyana yanjye ati yewe noneho ugenda agafata igihe ni ukuvuga ngo njyewe mbanze mve mu rukundo bukwe bw'umwana ni sawa ndagenda ndere ku karango ko ku ijombo n'ubu karahari murakoze cyane dukomeje kubana namwe turabashimiye mu bitangazo by'imana niyo imana yagiye ibakoresha nanone abadukurikiye barifuza kumenya nanone izi ntambara uyu munsi turi hano izi ntambara zaba zimeze gute ni ikihe cyizere mwaduheza abatuye hirya no hino bavuka imurenge
barifuza kumenya amasezerano neza ni namaherezo y'intambara amaherezo y'intambara yego bavuga intambara no bihana ariko ico mwomenya nubwo twafata tugashira n'ika tugashira bitaraba cyo twaraje kugira abantu turabira mu rukundo intambara y'abantu n'ika nubwo zigishize ariko ico mushobora kumenya ni ukuba ngo Imana yatubwira ngo uzakurikiza abantu bacu babiri ntabwo n'abana muri Amerika bose batuye ku abana babo bacu bose bari hino bazaza bose asubiye ba mu muntu umwe nkambe na mahanga ariko ikibazo gitangaza ni ukuba ngo ubundi isaha y'imana nishika ni ukuba ngo tuzahabwa umutima w'icyatsi kibisi ni uko niko imana itubwira tukabona ko ari ukuvuga ngo nta bwoba dufite niyo bafabopfa ariko tuzi kuvuga ngo amateka y'imana turayakomereramo n'uru bucyambuje ngiye ngiye kugenda abana ntibasigaye bakumva amagara nije basigaye n'umugore gusa cyo kwenyine ariko ni ukuvuga ngo navuze ngo sinofa ngombwa hirya kandi imana yarambwiye ngo kino gihugu ni cyacu ese abandi bashobora gusezerano kandi nibyo bari yabo ndavuga ngo ni ukuvuga ngo igihugu ni cyacu ni ukuvuga ngo nubwo kirimo ingorane ariko umuhungu ni akanya gatoya imana yashaka kwigaragaza yaravuze ngo ni ukuvuga ngo iri jambo rigiye kugera no ku ntebe y'ubutegetsi bukuru kuko kuvuga ngo umunyamurenge ahabwa ubwigenge ni muri iyi ntambara bizaba muri iyi ntambara abantu benshi barabyibaza iyi ntambara igiye kuza kuko turabona ngo kusa kwayo ni ugwabwa igihugu ni ugwabwa igihugu abatabazi mubona imana abatabazi boza batoza ariko isezerano ry'imana abatabazi bo turabafite ni ukuba ngo ni uko abo yavuze ntabwo turira kwishyira ku rutonde ariko kiriho kicyo twizeye ko kari kuvuga ngo icyo imana yavuze kizashika igihugu ni cyacu ijana ku ijana kandi kidatekwa n'umwana wacu murakoze cyane abakunzi bacu mu kiganiro twari turi kumwe n'umusaza wacu Stephanie Munyakazi turi kuvuga ibitangaza by'imana n'ibimenyetso imana yagiye ibana nabo njye wakurikiranye ikiganiro kuri mikoro nari Munyamahoro Alexi turi mu karere ka Minembwe murakarama icyo nabashimiraho tayi n'insinzi yacu tugira na mavino kuma gusengera imana kugira ngo yuzuze umugambi w'amasezerano yayo ariko icyo tuzi twavuga ngo imana ni imana y'ukuri ntizibesha ibyo yavuze upime nawe ibi tuvugiyemo turi n'ibimuga by'amapfa bipfuye amatwi kandi bitagira ariko dushobora ko kumenya cyatumara kuvuga ngo ibyayo biti izikunda kwicisha mu bantu musa bimukishijemo ariko kuvuga ngo ari umuntu w'umemagoza none natwe ibidukishijemo turi abantu batumva aho ngaho niba utizera umenyera aho ngaho kuko ubushake bw'imana izikunda kuzana mu bintu byaza ifu kugira ngo izabigaragaze mu butoni bwayo nta kindi cyubahiro dushaka turasenga kuvuga ngo imana izuze ubushake bwayo asigaye abantu b'imana mugume musenge mwese ariko icyo imana yavuze ntikizahera asigaye mubwira amahoro n'imana kandi tugume dusenga imana imana izuze ibyayo imana ibagasanire mwese aho muri murakoze cyane imana wamugisha